Hari umwe muri aba ngaba twabagaragarije witwa Uwizeyimana Eugene alias Sekoma. Uyu muri iki gihe nababwiye guhera mu kwa 9 kugeza ejo bundi afashwe, yari amaze kubaga inka zirenze 100. Iyo uvuze ngo arazibaga, ubwo turaza kubabwira n'uburyo azibona ati zimugeraho ziti. Ntugire ngo niwe ugenda wenyine, aba afite abandi bantu akorana nabo. Ibyo yabikoreye mu karere ka Rulindo, Gicumbi, Gasabo, Gakenke. Kandi uyu nguyu yigeze no kugorerwa mu kigo ngororamuco cya Iwawa umwaka umwe, ndetse yigeze no gufatwa arakatirwa n'ubutabera afungwa imyaka 2 muri gereza ya Nyarugenge. Arasohoka azize ibyo byaha by'ubujura bw'inka. Agarutse arakomeza, ariko akorana n'abandi abantu bitwa aba, reka nshakishire izina, abatenesi. Abatenesi ni nk'abaranga, ni nk'abantu bagenda bamwereka urugo ku rundi, bati hano bamuha amakuru kwa kanaka hari inka hateye gutya haroroshye, mbese bakamuha amakuru yose. Abo ngabo mwabonye ni 9. Hari undi wiyongereyemo waturutse Igicumbi, ariko abenshi ni abaturuka, umwe aturuka mu murenge wa Ruri, ariko abenshi baturuka muri Jari mu karere ka Gasabo, undi ni uwa Gicumbi. Ubwo bivuze ko 7 baturuka muri Jari, umwe ni uwo mu murenge wa Ruri ni muri Gakenke, undi aturuka mu karere ka Gicumbi. Uti rero Sekoma bikora gute? Mwabonye umwana urimo mutoya, nita ko ari muto ugereranyije n'abandi, witwa ndonda barebera Iradukunda Mugisha. Ubundi ku ndangamuntu ye ni Iradukunda, nta rindi zina ririho. Ubundi we yise Mugisha, niyo mpamvu izina rye Mugisha narishyize mu ruduku. Uyu mwana yari umwana wikorera imizigo hariya Nyabugogo. Sekoma araza aramurembuza ati ngwino ngiye kuguha akazi. Ati mfite akazi mu murenge wa Jari. Umwana aramutwara, noneho byagera ku mugoroba bakajyana ahantu ku rugo rurimo inka, hahandi abatenezi bamurangiye inka, bakayirekura bakayishorera, akayitwara mu gasozi akayihambira ku giti akayibaga. Wa mwana akazi ke ni ukumufasha, ariko no kumurebera ko nimba hari abantu bari buze. Yarangiza kuzibaga, uburyo yazibagaga we kugira ngo umwana abashe kuzikorera, inyama zikokora ku magufwa, imbavu akazikata uko zakabaye, umutwe n'igikanka kigasigara, umwana akazikorera akazigeza ku muhanda aho yasangaga wa mumotari witwa